Turabashuhuje inshuti bakundwa mukurikiranye ibiganiro bya Radio Mucyo FM vugira ku 102.8. Uyu ni wa mwanya mwiza w'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana cyitwa umutsima w'ubugingo, ikiganiro mutegurirwa kandi mugezwaho n'umukozi w'Imana Ingabire Clemence, hanyuma nange Justin umuri ruhande kugira ngo mufashe muri bikeya. Ngira ngo rero dutangire tubifuriza ikaze kandi no kunogerwa n'ijambo ry'Imana. Reka tunasenga Imana, dusengere hamwe kugira ngo dutangire twumve icyo Imana yashyize ku mutima w'umukozi wayo. Mana Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye ko tugeze muri wa mwanya mwiza w'ijambo ryawe. Ijambo ryawe nk'urumuri rumurikira bari mu mwijima bakabona, ijambo ryawe nk'umuti uvura, ijambo ryawe nk'itabaza, ijambo ryawe nk'umutsima w'ubugingo, ijambo ryawe nk'inkota, ijambo ryawe mu bigereranyo bitandukanye kubera umumaro munini rifite. Turagusabye rero kugira ngo muri uwo mwanya w'ijambo umukozi wawe ayobowe n'umwuka wera avugire mu butware bukomeye, avugire mu mbaraga zawe, kandi abo wagennye uyu munsi bahindurwe n'iryo jambo, bakizwe naryo, bazurwe naryo bitewe n'umwanya buri wese ahagazemo. Abagiye kure bagaruke hafi, abayobagurikaga bongere bagaruke mu nzira neza, bagende bayobowe rwose. Abari bacitse intege bongerwemo imbaraga, abari baraguye babyuke, abari impumyi babone, abari mu mwijima bave mu mwijima, kandi ukuboko kwawe kwiza kubane natwe muri uyu mwanya kuva dutangira kugeza ku musozo. Ngaho rero tugirire neza, ibyo wagambiriye byose ubisoreshe umurava wawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Reka rero duhe ikaze umukozi w'Imana, nikaze basuhuze kandi anabibutse ibyo twaganiriye ubushize muri makeya, hanyuma tubwire n'icyo duteguriye uyu munsi. Nongeye kubasuhuza mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, mbashimira kandi kuba turi kumwe muri kino kiganiro. Imana ibagirire neza, itugirire neza twese, iduhe kunguka, iduhe gutera imbere, iduhe kwaguka biva mu ijambo ryayo, iduhe amatunda yose azanwa n'ijambo ryayo nk'uko yabidusezeranyije, kuko yaravuze ngo nk'uko imvura na sheregi ngo bigo ku butaka ntibigende bitabutoheje, ntibigende bitamejeje imyaka, ngo niko n'ijambo azatuma ritazasubira kuri we ridakoze icyo yaritumye. Rero uko nguko niko nizeye muri kano kanya, nizerana namwe kubw'ibyo kugira ngo Imana aka kanya ijambo ryayo idutumaho rize rikora umurimo muri twebwe abateze amatwi twese, hanyuma tubashe kungukwa mu izina rya Yesu. Rero reka nkorera pere ku byo twizeho ubushize, hanyuma duhite dukomeza nanone. Ubushize nimwibuke turacyavuga kuri Yesu Kristo, tuvuga uburyo twahereye imbere tureba uburyo Yesu Kristo ari we mutsima w'ubugingo. Tuva kuri uwo mutsima w'ubugingo dusanga uwo mutsima ari wo baryaga udasembuye, turawuzana tusanga niwe manu n'ubundi yaribwaga mu butayu, dusanga niwe mwana w'intama wa Pasika, dusanga niwe mwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Hanyuma twaraje turaguma tugeze ubushize twavuze ukuntu Yesu ari we giti cy'ubugingo, kimwe cyari giteye mu Edeni, hanyuma umwana w'umuntu akaba yaratandukanyijwe nacyo ubwo yasohokaga mu Edeni agateshwa kukiryaho, ahubwo akajya kurya ku giti cyabuzanyijwe cy'ubwenge kimenyesha ikibi n'icyiza.
icyo giti twaragisobanuye, igiti cy'ubwenge twaragisobanuyeho mu magambo menshi, dusanga ari nyine nivo yacu y'ubwenge, nivo ya mind, nk'uko twabibonye twasomye ibyanditswe byinshi bisobanura, ntabwo ndongera kubisubiramo, aho rero ibyanditswe bitubwira uburyo igiti cy'ubwenge, ubwo bwenge ari ya nivo ya mind cyangwa ya intellect, nivo y'ubwenge kuri nivo ya ame yacu nyine y'ubwenge, yamenyeshaga ikibi n'icyiza, ariko kikaba ari ikibi n'icyiza bikurikije twebwe uko twebwe tugitekereza. Ikibi ukurikije ubwenge bwacu aho bugarukira, n'icyiza ukurikije uko ubwenge bwacu aho bugarukira. Rero Imana ikaba itari ko yifuzaga yuko tuyoborwa, twebwe twiyobora tumenya ikibi n'icyiza, ahubwo ashaka ko tuyoborwa n'umwuka, kuko umwuka w'Imana ari uzi ikibi ukamenya n'icyiza, noneho bigatuma uba waraduteguriye inzira tugomba gucamo wo gukora icyiza gusa, akaba aricyo kiri imbere yacu. Rero umwana w'umuntu we yifuza kumera nk'Imana kugira ngo nawe ategure, ateganye ibibi, ateganye n'ibiri byiza. Ibyo rero byamuteye kugwa, twabivuzeho cyane turabisobanura, kuko ibyiza ukurikije umuntu waguye, murabizi namwe, twagiye tuvuga ukuntu nk'ubu uyu munsi abantu bagiye gushya bakabona ari byiza yuko habaho abatinganyi, ko ari byiza ko umugabo n'umugabo bashakana, ko ari byiza ko umugore n'umugore bashakana nta kibazo, ko ari byiza ko umuntu ashobora gukuramo inda, ko ari byiza. Ni ukuvuga ngo ibyiza ukurikije abantu biteye ubwoba, n'ibibi ukurikije abantu biteye ubwoba, ariko rero ibyiza ukurikije Imana nibyo rero yagennye, nibyo bizima. Akaba ari byo yashakaga ko umuntu agendera muri obeyisanse, mu kumvira, atari we wigeneye ibyiza n'ibibi. So umuntu wese uko yabishatse yahisemo we gukurikiza izo nzira ze, bimutera kugwa, atandukana n'inzira ya Yesu cyangwa atandukana n'igiti cy'ubugingo, bituma bigicamuke cyo mu isi gitandukanyijwe kitagifite ubugingo. Hanyuma ariko Imana mu mbabazi zayo, twarabivuze uburyo yasohowe mu Edeni, hakajyaho marayika urinze n'inkota ikomeye kugira ngo atongera kurya ku giti cy'ubugingo akaramira mu byaha, akaba nk'amadayimoni akarimbuka iteka kubera ko yariye ubugingo akaburira mu byaha. Hanyuma tuza kureba muri Zakariya rero ukuntu Imana nanone iyo isobanura mu buhanuzi ivuga ukuntu izagaruka kumucungura, ukuntu yongera kuvuga ko iyo nkota irinze cya giti cy'ubugingo igomba kubyukuruka ikica umwungeri, kugira ngo nanone rero abantu bongere kugira ubuntu. Bikaba ari ubuhanuzi bwasobanuraga uburyo rero Yesu ari uzapfa, ari wo mwungeri w'intama, ari uzapfa agapfira ibyaha byacu kugira ngo twongere kugira access ku giti cy'ubugingo. Twarabisobanuye mu magambo maremare, isaha n'igice, urumva ntabwo nabivuga mu minota ingahe, nongere mbisubiremo kandi ndibaza ko twabyumvise. Iyo tuba tutarabyumvise twakabaye twarabaje ibibazo nk'abari byo nahereyeho, ariko mu by'ukuri ibibazo nabajijwe ndibaza ko buri umwe ku giti cye nagiye musubiza, ntabyo nabonye byari biri particulier byasabye ko nongera kubisubiramo. Hanyuma rero twabonye ko Yesu rero we nk'igiti cy'ubugingo ari we rero yongera kwipresenta, akaza kudushaka kugira ngo twongere kugira access ku giti cy'ubugingo. Niyo byanditswe twasomye byinshi mu byahishuwe, aho Imana itubwira ngo unesha azarya ku giti cy'ubugingo, akavuga muri rwa rurembo, mu rurembo Yerusalemu, arirwo nanone twigeze kwigaho tubona ururembo Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru, tugasanga ko atari inzu cyangwa umudugudu umanuka, tugasanga ko urwo rurembo ari itorero, kuko twarebye icyo Bibiliya bivuga mu Bagalatiya, aho Paul abandikira ababwira ko Sara yari igishushanyo cya Yerusalemu imanuka iva mu ijuru, ari rwo rurembo, ariyo torero, ariwe mama wa twese. Hanyuma dusanga rero bihura n'ibyahishuwe, ibyanditswe bitubwira ngo igihe Yohana yerekwaga abona ururembo Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru, rumeze nk'umugeni warimbishijwe witeguye umukwe we. Rero bikaba rero bisobanura itorero, urwo rurembo. Bibiliya ikomeza n'ubundi isobanura urwo rurembo ikavuga ngo marayika yaje kurupima asanga impande zose zirangana, bisobanura perfection, kuba rushyitse, kuba rwuzuye, rugeze ku gihagararo cya Kristo, ari ryo torero n'ubundi. Rero ibyo ngibyo amasezerano rero ahabwa urwo rurembo, ahabwa iryo torero, akaba ari uko rusubira rukongera kurya ku giti cy'ubugingo. Ariko iyo perfection, uko kuzura, uko kugira ku gihagararo cya Kristo,
perfection ntabwo ijya iba hatabayeho intangiriro. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu atangira akazagera kuri perfection. Rero nibyo tugiye kureba uburyo Yesu yaje ari we giti cy'ubugingo kugira ngo yongere dupresente ubugingo, turye ubugingo, twongere dusubirane ubugingo, hanyuma dusubira mu bugingo dushobore kubaho iteka ryose. Bikaba rero icyo tugiye kwigaho none ari ukureba wa muntu w'imbere, wa muntu wacu Yesu ashaka gukiza, wa muntu wacu uzabana n'Imana ibihe byose. Ndamwita umuntu w'imbere nkurikije ibyanditswe uko bivuga muri rusange. Bivuga ngo uyu mubiri w'inyuma ni ingando. Ni mwibuka umubiri, ninjya mvuga umubiri mujye mwibuka mu bufatanye n'ubugingo bwawo ariyo maraso. Ubwo ibyo ngibyo byose ni umubiri. Navuga umuntu w'imbere mujye mwumva ko ari esprit cyangwa bwa bugingo budapfa, wa muntu w'imbere uzabana n'Imana ubuziraherezo, atari ya maraso, kuko twabonye yuko ari ubugingo bw'inyama n'amaraso bw'inyama buri mu maraso. Ni ukuvuga ngo ari ubwo bugingo rero ari n'inyama n'amaraso byose birapfa bikarangira. Ariko rero umwuka w'umuntu niwe uzabaho iteka ryose. Ariko uwo mwuka w'umuntu ntabwo umuntu ashobora kuwugira we ku giti cye atari kumwe na Yesu, kuko twarebye ibyanditswe mu Bakorinto, ni naho tugiye gukomereza n'ubundi. Ni icyanditswe igihe cyose mperaho iyo ndimo mvuga ibi. Mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 45 kugeza kwa 50 turabwongere tuwasome, aho ibyanditswe bitubwira uburyo rero Adamu wa mbere yari ubugingo buzima. Igihe Imana yamuhumekeragamo yahindutse ubugingo buzima. Cyari igishushanyo kiryamye hasi bakoze, gifite amatwi kitumva, gifite amaboko kidakora, nk'ibisitatu byose biri aho ngaho. Imana imuhumekeyemo ahinduka ubugingo buzima. Hanyuma ariko noneho Yesu Kristo wa Bibiliya ikavuga ngo ni umwuka utanga ubugingo. So rero bikaba byarasabaga umuntu kuba ravitaye cyangwa kuguma kugaburirwa n'utanga ubuzima kugira ngo umuntu ahamane ubuzima. Niyo mpamvu umunsi yananiwe kurya ku giti cy'ubuzima, ku giti cy'ubugingo aricyo Yesu Kristo yatandukanye rero n'ubuzima, akabura ubuzima. Nanone rero tukongera tukagira ubuzima, wa muntu wapfuye umwe ushobora kubaho muri twe, umwe yongera kubaho kubwo nanone ariye ku giti cy'ubuzima. Hanyuma reka dutangire dusoma aho nyine mu Bakorinto, hanyuma dukomeze mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 45 turageza kuri 50 kuri buri murongo. Aragasoma buke buke kugira ngo tubyibuke. Reka dusome. Haranditse ngo uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ariwe Adamu yabaye ubugingo buzima, naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo. Ibyo tumaze kubivuga. Ariko umwuka si ubanza, ahubwo umubiri ni wo ubanza hagaheruka umwuka. Urumva umwuka rero ntabwo ari wo wabanje, habanje umubiri ku muntu, kuko Imana n'ubundi rema yaremye kiriya gikanka nicyo cyabanje. Hanyuma rero umwuka we ni wo wagombaga gukurikira muri we, kuko ari Imana yashyizemo nyuma. Ariko umwuka ugomba kuguma kuba connecte kurya ku giti cy'ubugingo cyari hagati muri jardin Imana yari yashyizemo. Bikaba nanone kiriya ari ikimenyetso gisobanura ukuntu n'uyu munsi tuba tugenda turi ibyaremwe by'umubiri, ariko noneho twakira Yesu tugashobora gusubira kuba ibyaremwe by'umwuka, tukabona revelation ya Yesu. Ni ukuvuga ngo Yesu nubwo yari ariho kuva kera, ariko jyewe nari ntarabona revelation ye. Nayimenye, nabonye iyo revelation ubwo Yesu Kristo yahishurwaga ku buzima bwanjye. Ku murongo wa 47 umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka, naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru. Uwo wa wundi waturutse mu butaka turamuzi, ni nawe uzasubira mu butaka, ari wo uyu muntu wacu w'inyuma duhora tujyana mu butaka, turabizi neza. Rero uwo mu ijuru akaba ari we Yesu Kristo. Rero akaba afite akabuto ke bashobora gukorana kari muri twebwe, gashobora gutuma tukomeza kubaho. Ako ngako niko turi bwibandeho uyu munsi. Ku murongo wa 48 hakavuga ngo nk'uko ubutaka ari niko nabo ubutaka bandi bari, kandi nk'uko uw'ijuru ari niko n'ab'ijuru bandi bari. Uretse gatoya, uko uw'ubutaka barimo bavuga na Adamu,
uko rero uwo w'ubutaka ari Adamu niko n'abamukomokaho bose ari abadamu kandi bose bakaba b'ubutaka, ibyo turabizi. Noneho ni nuko rero n'uw'ijuru ari we Yesu Kristo, nabo abantu bose bari bumukomokeho nabo niko bari bumere. Turi burebe rero urubyaro rumukomokaho ni uruhe, byagenze biti. Hanyuma ku murongo wa 49 akavuga ngo kandi nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara n'ishusho y'uw'ijuru. Ku murongo wa 50 akavuga ngo nuko bene data icyo mvuga ni iki, yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana, kandi ibibora bitabasha kuragwa ibitabora. Ubwo urumva ni conclusion y'umwanditsi urimo utubwira ubu buhanuzi ku buzima bwacu. Aravuze ngo ikintu ashaka kutubwira muri ibyo byose atubwiye nuko umuntu wese ufite inyama n'amaraso bisa adashobora n'umunsi n'umwe kuragwa ijuru cyangwa kuragwa ubugingo buhoraho iteka, azapfa buheriheri ibyo birangire. Ariko noneho umuntu ushobora kugira ya marke, wa muntu wo twavuze umwe ukomoka kuwo mu ijuru akaba amufite ako kabuto kari muri we, ngo ni uzashobora kubaho iteka ryose. Rero ako kabuto niko tugiye kwigaho uyu munsi, tukareba uko bigenda. Tugiye kwihuta vuba dusoma ibyanditswe mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 12, igice cya mbere. Ni ahantu Yohana intumwa atangira kutubwira uburyo Yesu aza mube yabahaye kubaho batari bariho. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana igice cya mbere ku murongo wa 12 kugeza ku wa 13. Haravuga ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Okay, nimwibuka gatoya. Yesu iyo usomye icyo cyanditswe icyo gice, Yohana niwe atangira avuga uburyo mbere na mbere hariho ijambo ryaremye byose, hanyuma iryo jambo rikaba ryararemewe umubiri kugira ngo rize rishobore kuducungura. Ibyo twabivuze igihe kirekire ntabwo mbisubiramo. Hanyuma rero Yohana aravuga ati rero yaje mubi aza mubo yaremye, kuko rya jambo ariko ryaremye ryose, ubwo ijambo ryavugaga ngo habeho hanyuma bikabaho. Rero aza muri ibyo yaremye ariko ntibyamumenya, aza mubo yaremye ntibamumenya, ngo ariko bamumenye bose, abagiriwe umugisha wo kumumenya bakizera izina rye, yahise abaha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Baretse kuba abana b'Adamu, abo bamwemeye babaye ngo abana b'Imana. Noneho asobanura ubuvuke bavutsemo. Aravuze ngo abo ntabwo babyawe n'ubushake bw'inyama n'amaraso. Mwibuke inyama n'amaraso icyo Bibiliya byita ni iki kintu cy'inyuma, n'uyu mubiri wacu tugendana. Ngo ntibabyawe n'ubushake bw'inyama n'amaraso, ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore, ahubwo babyawe n'Imana nk'uko Imana yabishatse. Gatoya napuye kuri icyo cyanditswe, yusomye mu butumwa mu buhanuzi bwa Yesaya ku bice 53 asobanura uburyo Yesu Kristo yari buzapfe apfiriye ibyaha byacu. Noneho akavuga ngo ubwo azitangaho igitambo gikuraho ibyaha, ngo azabona urubyaro rwinshi. Yesu ahabwa icyubahiro. Urumva rero urwo rubyaro rwinshi Yesu yari buzabone ni rwa rundi nanone yigeze kuvuga ngo akabuto karamutse kataguye mu butaka ngo kabore, ngo ntabwo hashobora kumera utundi tubuto, ntabwo hashobora kwera. Utagushije igishyimbo mu butaka ngo kibore, ntabwo wakweza ibishyimbo. Ariko arimo yivugaho ko agomba kuzapfa kugira ngo asubire abone urubyaro rwinshi, kubera yuko twari twarapfuye tuzize ibyaha byacu. Hagombaga kubona igitambo cyangwa ranso bayita mu Kinyarwanda incungu, uducungura, upfa mu mwanya wacu, uwikorera urubanza rwacu,
utwara ibyaha byacu akabakondane ku bwabyo kugira ngo twebwe twakire gukiranuka kw'Imana yacu, akaba rero ari ibyo avuga. Niho rero n'aha Yohana yahanuye avuga ati hari abamwemeye, kuko kwemera Yesu Kristo nibirebana no kwemera urupfu rwe, ni ukwemera ko yagupfiriye. Hari abantu benshi bamwemera nk'umuhanuzi, hari abantu benshi bamwemera nk'umuntu wari umunyabwenge cyane, ariko ibyo ngibyo mu by'ukuri ntacyo byabamarira. Kwemera Yesu Kristo byakugirira umumaro, ni ukwemera ko ari umucunguzi n'umukiza w'ubugingo bwawe. Aho ngaho rero niho ubuzima bwawe butangira. Hariya rero avuga ngo abamwemeye bose bakizera izina ry'abahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, nabo bemera urupfu rwe, bakemera kwihwanya n'urupfu rwe, uko yapfuye bakemera gupfana nawe kugira ngo babaneho ubuzima bushyashya nawe. Aho rero bakaba ari bashya mu mwami Yesu. Nibyo nanone n'igitabo cy'Abaroma kivuga ku gice cya 5, ndetse ukomeje ukavuga usoma no ku gice cya 6, hakavuga ngo nuko rero kubw'umubatizo ngo twapfanye na Kristo, hanyuma turangije duhambanwa nawe muri wa muhango w'umubatizo, ariko birengurira ku mubatizo nyakuri wo kubyarwa n'ijambo ry'Imana. Noneho ngo niho twapfanye na Kristo, duhambanwa nawe, ngo kugira ngo Kristo wazutse natwe tuzurwe tubeho ubuzima bushyashya bwo muri we. Abo ngabo rero nibi byanditswe birimo bivuga ko ari abana b'Imana. Ntabwo ari ibintu bigendanye na confession gusa, kuko hari ukuntu abantu b'Imana bagize ngo mwami Yesu ndakwakiriye ngwino mu buzima bwanjye, ngwino la bakavuga bakarangiza bati nirukanye kamere, nirukanye ibyaha, nanze Satani, nakiriye Imana, amina, bagataha. Ibyo ntabwo bihagije, kubera yuko ibyo uvuga ugomba kubikora kugira ngo biguhindukire ubuzima. Rero tugomba guhinduka kugira ngo tube koko abana b'Imana, tugapfana na Kristo. Kristo wapfiriye ibyaha byacu, wapfiriye gukiranirwa kwacu, natwe tugapfa kugukiranirwa kwacu kugira ngo tubeho ubuzima bushyashya bw'abazuke, hanyuma ibyo bigatuma tuba abana b'Imana. Ariko noneho ibyo ngibyo biba bimeze gute? Ibyanditswe hariya byavuze ngo baba babaye abana b'Imana. Bibiliya ya original ibyita bariya bana, ivuga les enfants cyangwa child, ivuga les nouveau-nés, abana bakivuka. Rero umwana ukivuka mu by'ukuri nta nubwo abazi byinshi cyane, baba ari abana bato bakivuka. Rero iyo umuntu abyaye umwana, ntabwo mu by'ukuri nubwo wakwita umwana wawe ukamwita Ngabo, ukamwita amazina y'intwari akomeye cyane, mu by'ukuri ubutwari bwe urebye ku maso ntabwo aba afite, ariko mu by'ukuri ubu expectingamo ibintu bikomeye by'ubutwari. Niko rero natwe Imana iyo tuvutse ibi expectingamo ibintu bikomeye cyane nubwo tuba tutarababyo. Rero uriya mwana uvutse hariya muri Yohana ni umwana muto, ariko ni umwana w'Imana, kuko nubwo akiri muto ariko ni umwana w'Imana. Ariko noneho rero hari icyo asabwa, arasabwa gukura kugira ngo agere ku gihagararo cya Kristo. Imana hari ikimusaba akivuka, nk'uko twebwe iwacu tubyaye abana bacu duhita tutangira kubarera. Minisante itwigisha konsa abana kweza ku mezi 6 kugira ngo bakure neza, bakigisha abantu imirire bagomba guha abana, ujya kugura amata ukagura za nani ukagira gute kugira ngo umwana akure. N'ibyanditswe rero hari icyo bivuga. Genda soma vuba tufite umwanya muto muri Pierre, muri Petro wa mbere gice cya 2 umurongo wa 2, aho ibyanditswe bivuga ngo nuko rero natwe twifuza amata adafunguye y'umwuka ryo jambo ry'Imana kugira ngo ridukuze tugeze ku gihagararo cya Kristo. Mumere nk'impinja zivutse vuba, mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze ku gakiza. Yego. Ku murongo wa 3 hakavuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza. Murumva ibyanditswe biravuze rero ngo twebwe nk'impinja zivutse vuba ngo twifuza ayo mata adafunguye y'umwuka kugira ngo adukuze atugeze ku gakiza. Rero iyo umuntu yavutse, bari abantu bose bashaka gukurikira Imana mu idini iryo ari ryo ryose, ndimo mvuga Christian religions zose, ariko noneho ukaba ntiwifuza amata, ntabwo yashaka amata. Niki? Ni ijambo ry'Imana, niko byanditswe bitubwiye. Ukaba abantu babaho badasoma Bibiliya dutu, Bibiliya zaba zitwara mu masakoshi, nizo bafite mu telefone yabo ntibajya bazisoma, bazegura bashakamo akarongo kamwe batomboza,
hari abajya batomboza nkanababwira umunsi umwe uzatomboza ugwa ahantu Yuda yiyahura ufite ibibazo washakagamo akajambo kari bukufashe nutombora ugwa aho Yuda yiyahura sinzi niba uziyahura nufungura ahandi usome muri Yeremiya uhita ubona ngo ibyo nkubwiye bigira vuba vuba sinzi rero niba uzahita wiyahura ukabigira vuba vuba. Mu by'ukuri dukwiye kuba dusoma Bibiliya kubera twibuke neza twe tuzifite mu ndimi zacu. Hari abantu bahangayitse cyane kugira ngo tubone izi Bibiliya bagomba kwandikisha intoki igihe cy'abareformateur kugira ngo dushobore kuzibona. Urugero nka Martin Luther ajya abona Bibiliya bwa mbere yarayisomye aravuga ati ni kiri igitabo cyiza cyane hati cyampa nkagisoma nta gitiye. Ati wagisoma ari iki atari igitabo yatiye byaba ari byiza cyane. Rero twebwe dufite Bibiliya tuzi gusoma ziri mu ndimi zacu ariko umuntu ntashaka kuzisoma. Arabizi ko ari itabaza ry'ibirenge bye, arabizi ko ari wo mucyo umurikira intambwe ze, azi ko ari wo mutsima w'ubugingo ariko ntawe ushaka kubifata. Reka nongere nsubira inyuma gato. Reka ongera urebe wibuke ibyanditswe biravuga ngo hari uyu muntu w'inyuma, uyu muntu wacu w'inyuma arya ibitoki, akarya ibirayi, akanywa amata, akanywa icyayi, akanywa fanta. Hanyuma umuntu w'imbere ntabwo ari ibyo arya, kandi nawe wa muntu aragomba tuzi ko agomba kubaho, ni nawe uzabona ubugingo. Umuntu w'imbere rero ibyanditswe byavuze ngo yifuza amata adafunguye y'umwuka, ari ryo jambo ry'Imana. Iryo jambo kandi nanone muribuka niryo twabonye ari wo mutsima w'ubugingo. Yesu ababwira ngo nimutandya ntabwo muzabaho, ngo mugomba kundya kugira ngo mushobore kubaho. Nijye mutsima w'ubugingo wamanutse mva mu ijuru, utandya ntafite ubugingo muri jewe. So nukuvuga ngo umuntu w'imbere nawe agomba kurya. Uko tubyuka mu gitondo tukabyuka tujya gufata icyayi, dufata breakfast, saa sita ukajya gufata lunch yawe, nimugoroba ugafata sapa yawe. Mu by'ukuri iyo utagaburiye umuntu wawe w'imbere utekereza ko uwo muntu ameze ate? Nimwibuke kandi paranteze nshaka kongeraho, ibyanditswe biratubwira ngo intambara zose turwana ntabwo ari iz'inyama, ntabwo ari iz'amaraso, ntabwo ari ah'amakofe cyangwa imigeri, no, ahubwo ngo abo dukirana nabo ni imyuka mibi itabonwa n'amaso, yo mu kirere, yo munsi y'ubutaka, yo mu isi y'umwijima, ngo kandi ni ibinyabutware n'ibinyabushobozi. Rero niko ibyanditswe bivuga. Ikavuga rero ngo nuko twambara intwaro zose z'Imana kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ibyo byose ni ibintu birebana na wa muntu w'imbere. Ikavuga izo ntwaro umuntu w'imbere yambara zose zikaba ari intwaro zigendanye n'ubumenyi buri mu ijambo ry'Imana. Kuko avuga intwaro akavuga inkota tuzi ko ari ijambo ry'Imana. Yavuga intwaro akavuga kwizera. Tubizi neza yuko kwizera kwizanwa no kumva, kandi kumva ijambo rya Kristo. Yusomye Abaroma igice cya 10:17. Hanyuma akavuga ngo twete inkweto aribwo butumwa bwiza butwiteguza. So ubwo urumva ni ibyiringiro ukura mu ijambo ry'Imana. Hanyuma akavuga ati rero mwambare ukuri nk'umukandara. Ukuri Yesu yarababwiye ngo Mana ubereshe ukuri, ijambo ryawe niryo kuri. Akongera akavuga ati mwambare icyuma gikingira igituza nko gukiranuka. Gukiranuka ni Yesu ubwe wenyine, kuko Bibiliya iravuga ngo twebwe ibyo dukerageza gukiranuka byabaye ubushwambagara, ahubwo gukiranuka dufite kuzima nuko dukura mu ijambo ry'Imana muri Yesu tubaho ubuzima bwo kwera, kubera yuko Yesu Kristo ari we gukiranuka kw'Imana kwaduhawe, aho avuga ngo we utarigeze kumenya icyaha yahindutse kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri wo tubone gukiranuka kw'Imana yacu. Ibyo bikaba biri mu Bakorinto ba 2 igice cya 5:21. So rero uwo muntu w'imbere nyamuneka tumenye ko tugomba kumugaburira buri munsi. N'ubu utamugaburiye ujye umenya ngo nujya ku rugamba rwa kamere zirakunesha, urajya ku rugamba rw'abadayimoni barakunaniza. Umuntu wawe w'imbere araba yararwaye bwaki, ananutse, atabona, atumva, yarapfiriye muri wowe kuko atajya arya. Ibyanditswe biratubwiye ngo yifuze ngo nk'abana b'impinja bavutse twifuza amata adafunguye y'umwuka kugira ngo adukuze. Bisobanurwa ngo nitutanywa no mata turi bugwingire. Ni uzasanga Paul yandikira Timote amubwira ingwingire z'iminsi y'imperuka bavuga kwera ariko bagahakana imbaraga zako, ngo bafite inkovu z'ibyaha. Donc abo ngabo rero n'abantu baba baragwingiye. Hari n'abandi avuga ibyo kugwingira ni nko mu reka nsomera muri
muri Hebrews mu Baheburayo igice chapitre ya 5 umurongo je cherche umurongo Abaheburayo igice cya 5 umurongo wa 12. Kandi nubwo mwari mukwiriye kuba abigisha ubu kuko mumaze igihe kirekire mwiga, dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe ibyishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana, kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye, kuko unywa amata aba ataraca akenge mu by'ijambo ryo gukiranuka, kuko akiri uruhinja. Ariko ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya ikibi n'icyiza. Nimutekereze namwe iri torero ryo mu Baheburayo Paul arimo yandikira, arababwiye ngo kandi ngo nubwo mwari mukwiriye kuba abigisha ubu, ngo kuko mumaze igihe kirekire mwiga, ngo dore ngo musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana. Bibiliya originale ahangaha ivuga ngo vous seriez des maîtres, ngo mwakabaye muri ba maître, abantu bafite maîtrise, ukurikije igihe mwakiriye agakiza, ukurikije igihe mwavukiye, wa munsi mwizeye, wa munsi ibyanditswe bivuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Uhereye uwo munsi ukageza none, ukurikije kuva icyo gihe, iyo mwifuza amata adafunguye y'umwuka, iyo muza kuyanywa, mwakabaye umunsi mufite maîtrise, muri ba maître. Ariko none ngo muracyagomba nanone kuramizwa. Nzi neza yuko abantu bose barimo banyumva uyu munsi, nta muntu n'umwe, ababyeyi benda bo babyumva cyane. Kuba wabyara umwana akaba yageze mu kigero cyo kuba afite imyaka 5, agakora nk'ibyo abana b'imyaka 5, noneho akaba agikenera gushaka po cyangwa ukigura pampers, waba warirukansi ibitaro byose by'i Rwanda, waba ufite amafaranga ukaba waragiye no hanze ushakisha, kuko waba uvuga ngo umwana wanjye ni ikigoryi. Noneho nimutekereze rero ukuntu mu by'ukuri Imana ireba abantu batwebwe bavutse bakanga kurya, bakanga gukura, bakaba barahindutse abantu bagwingiye. Ubwo Imana yexpectingaga ko nakabaye nkora ibintu by'umuntu w'imyaka 10, uyu munsi nkaba nyikora ibintu by'umwana w'amezi, nyambara pampers. Biba ari ibintu biteye ubwoba cyane. Kandi ibyo kenshi bizanwa nuko ujya kumva waganira n'umuntu ushaka no kumwigisha, ukumva arakubwiye ngo nyihorera, ngo bamenye byinshi, ngo bazabazwa byinshi. Urumva abantu bagakwepa gutyo ngo bamenye byinshi, bagatinya kumenya. Bagatinya kumenya. Ariko nyamara bakiyibagize ko none ibyanditswe bivuga ngo ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutamenya. Ntabwo Imana ivuga ngo kuko butamenye ndabubabariye, ahubwo iravuga ngo burarimbutse. Ariko ikiri utumye burimbuka nta kindi, burimbukishijwe no kutamenya. Hari itorero ryari ryaranze gukura naryo, nko mu Abakorinto wa kabiri cyangwa ba mbere, reka ndebe niba ari aba mbere cyangwa aba kabiri. Reba 1 Corinthiens chapitre 3, 1 Corinthiens chapitre 3, Abakorinto wa mbere igice cya 3 ku murongo wa kangahe? Umurongo ni uwa mbere. Haravuga ngo bene data, sinabashije kuvugana namwe nk'uvugana n'ab'umwuka, ahubwo navuganye namwe nk'uvugana n'abakamere cyangwa abana b'impinja bo muri Kristo. Nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bikomeye, kuko mwari mutarabibasha, kandi nanone ntimurabibasha kuko mukiri abakamere. Ubwo muri mwe harimo ishyari n'amahane, mbese ntimubaye abakamere koko? Ntimugenza nk'abantu. Ubwo umuntu umwe avuga ati ngende uwa Pawulo, undi akavuga ati ngende uwa Apolo, ntibigaragaza ko muri abakamere? Mbese yereka dukomeze ati mbese ya Apolo ni iki kandi Pawulo ni iki? Si abagaragu batumye mwizera nk'uko Imana yabahaye umurimo.
nijye wateye imbuto, Apolo nawe arazuhira, ariko Imana niyo yazikujije. Nuko utera ntacyo aba ari cyo cyangwa uwuhira, keretse Imana ikuza. Yesu ahabwa icyubahiro. Iri ni itorero ry'Abakorinto. Aha ngaha Paul yari yaraje arababwiriza ubutumwa, ariko nk'uko yabaga agenda abwiriza, agenda ajya ahandi mu yandi matorero, aragenda. Ariko noneho amaze kugenda, nyuma ye haza undi witwaga Apolo. Tujya tumubona none mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 19. Yari umugabo w'intyoza cyane, muribuka yari umuntu Paul yasengeye yuzura umwuka wera. Kera yari umwigishwa wa Yohana, noneho ahinduka umwigishwa wa Yesu Kristo. Noneho Paul havuye na Paul yaraje. Paul rero ngo akaba yari umuntu w'intyoza cyane. Noneho ariko abantu bari bari aho kubera ibintu byabo by'ubwana batangira kwiremamo ibice. Bamwe baravuga ngo ariko jewe ngo ubu ndi umudisciple, ndi umwigishwa wa Paul. Abandi batitwe turabigishwa ba Paulo. Abandi bati turabigishwa ba Kefa. Ubwo urumva Kefa nawe yari yaragezeyo ari we Petro. Abandi bati turabigishwa ba Kristo. Ibyo rero biragenda bigera kuri Paulo. Bigeze kuri Paulo avuga ati wa bantu ni impinja pe, n'abakamere. Bamaze kwirema ibice kubera abantu donc nukuvuga ngo ntabwo bizera Imana, barakizera abantu, baracyubatse ku bantu. Iyo ni sinyi ikomeye y'abantu ba kamere. Ujya kubwiriza umuntu ubutumwa bwiza, wamubwira utifata Bibiliya yawe dusome, ati ariko pasiteri wanjye siko yambwiye, ati twebwe yatubwiye gutya, ibindi sinkeneye no kunabisoma jewe uko yabimbwiye nuko. None ukibaza ese ibyo yakubwiye niba atabiprova muri Bibiliya, uri umwigishwa w'umuntu cyangwa umwigishwa w'umwami Yesu Kristo? So rero ibyo nabyo ni sinye zimwe zirebana n'ubwana, ariko sinye zikomeye cyane zigaragaza ubwana ibyanditswe bizivuze hano muri hano mu Bakorinto ba mbere. Zivuze ko yarababwiye ngo you are still kano, muracyari ab'umubiri, muracyari aba kamere. Ati rero ubwo nazaga iwanyu nta nubwo nashoboye kubaramiza, sinashoboye kubagaburira ibyo kurya by'umwuka ngo mbabwire ibyo kurya bikomeye, mbigisha inyigisho zibakuza zikomeye. Mwari mukeneye kuramizwa amata nk'impinja, cyangwa gusubira kuri baze z'ibanze z'ubutumwa bwiza. Mbahana ibya kamere, mwakabaye mwiga ibintu bikomeye by'umwuka. Noneho abarondora rero ukuntu bari bateye, uburyo bagomba guhinduka bakava muri iyo status bari barimo. Okay, nukuvuga ngo umuntu wa kamere uko ibyanditswe birimo bimuvuga hano, bimugereranya n'umuntu w'umwana. Naho rero ibintu yibwiye byose, tuzi neza ko umwana ibyo yibwiye gukora arabikora. Umuntu w'umwana nukuvuga ngo ashatse kuboga araboga, niyo mpamvu yashatse kwituma arituma, niyo mpamvu bamuha pamperse. Muri we nta self control ibamo, nta kwifata kurimo. Kandi tuzi neza ko abigishwa b'umwami Yesu Kristo we atubwira ngo umuntu nashaka kumukurikira yiyange ubwe. We nukuvuga ngo kamere ye y'umubiri nizamuka ayibwire oya, tuza yihagarike, ayibwire ngo ibyo ntabwo ari byo, ntabwo ari byo nshaka, yifate, yitangire. Niyo mpamvu ibyanditswe bivuga ngo ni verse iri mu Migani, ntabwo nyibuka ahantu iri, aho ivuga ngo umuntu uzi kwitsinda ngo aba ari intwari kurusha intwari zo mu isi zitsinda nk'imidugudu 10. So rero aho rero niho Yesu ahamagarira abigishwa be, akababwira ngo umuntu nashaka kunkurikira yiyangwe ubwe, amenye kwifatira icyemezo, kujya ahagarika ibimuzamukamo. Ariko Bibiliya rero ivuga nanone ikavuga ngo muhindure ngo imibiri yanyu ye kongera kuba ibikoresho byo gukiranirwa, ahubwo muyihindure igikoresho cyo gukiranuka. Yenda twabisoma muri, reka dusome mu Baroma, biri budufashe mu Baroma igice cy'8, twasoma umurongo wa 15 wa 15. Baroma igice cya 8 umurongo wa 15. Haravuga ngo kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti Aba Data. Reka ngusabe uhere kuri, nze kuhasobanurira rimwe. Soma uhereye igice 8 uhere kuri 5
umanuke hepfo jotarete duhereye ku murongo wa 5 haravuga ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri n'abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri ab'umwuka, niwo umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwe. Niba Kristo aba muri mwe, nubwo umubiri uba upfuye uzize ibyaha, umwuka uba ari muzima kubwo gukiranuka. Ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, yazuye Kristo Yesu, izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Nuko rero bene data, turi mu mwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti Aba Data. Okay, reka nse nk'ucamo kino kukivugaho iki cyanditswe dusomye cyo mu Baroma igice cy'umunani. Tubanza twibuke gatoya ibyanditswe bitubwiye hariya ku murongo wa 15 kitubwira yuko tutahawe umwuka w'ububata, ahubwo twahawe umwuka w'Imana udutakisha Aba Data. Nimwibuke ibyanditswe bitugereranyiriza ko umuntu yakiri umwana aba ntaho atandukaniye n'imbata. Yenda twabisoma kugira ngo tubyumve neza muri Yohana igice cy'umunani. Ubutumwa bwiza bwa Yohana. Ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 8 30 urasoma kuri 31 ugeze kuri 35. Nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzabigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura. Baramusubiza bati, ko turi urubyaro rwa Aburahamu, akaba ari ntabwo twigeze na hato tuba imbata z'umuntu wese. None uvugiye iki ngo tuzabaturwa? Yesu arabasubiza ati, ni ukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Imbata ntiba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Amen. Murumva bitangiye Yesu we iyo abarebye arareba abantu ari imbata. We situasiyo arimo aheraho ububata, arimo aravuga ngo umuntu wese ukora ibyaha aba ari imbata y'ibyaha. Noneho kuko bakora ibyaha yabarebye asanga ni imbata. Noneho arababwiye ati, rero njyewe ikintu cyanzanye ni ukugira ngo mbabature mbakure mu byaha, mureke kuba imbata z'ibyaha, muba abana b'umudendezo, muba baragwa b'ubwami, mwongere kugira access ku bugingo. Noneho bo baravuga bati, ntabwo twese tuba imbata, kuko barimo bumva ububata, barimo barabyibaza ko ari uburyo bw'ububata bw'umubiri bwo kuba uri umusirevu ahantu, niko barimo babyumva. Noneho Yesu we akaba arimo aravuga ububata bwo mu mutima, ubu bubata abantu barimo bose b'abanyabyaha bari imbata. kuko umuntu Paul iyo asobanurira itorero ry'Abaroma arababwira ngo umuntu wese ngo ni imbata y'uwo yumvira. Rero ngo umuntu ashobora kuba imbata yo gukiranuka, cyangwa se umuntu akaba imbata yo gukiranirwa. Rero iyo wumvira ibyo gukiranirwa uba uri imbata yo gukiranirwa, waba ukiranuka nanone ukaba arabaye imbata yo gukiranuka. Akaba rero Yesu Kristo aho twifuza nuko tuba abacakara bo gukora ibyo gukiranuka. Ibyo ngibyo aho niho Yesu adushaka. Niko rero yabwiraga itorero, abwira aka kanya abo bigishwa bari bamukurikiye barimo n'abafarisayo. Noneho abafarisayo baramubwira bati, nitwese tuba imbata. Yesu arababwira ati, muri imbata z'ibyaha kuko mubikora. Noneho aranababwira ati, birabakwiriye ko mubaturwa, kuko imbata ntabwo iba mu rugo iteka. Mururimo none muracyitwa urubyaro rwa Aburahamu, muracyitwa
abaha abaragwa b'ibyasezeranijwe, ariko mu by'ukuri muri mu rugo none, ariko ntabwo muzaruhamamo iteka nimuguma mumeze mutyo, muzarukurwamo kuko imbata ntabwo iba mu rugo iteka, keretse umwana wa shebuja niwe uruhamamo. Niyo mpamvu icyanzanye ari ukugira ngo mbahindure kuba abana b'Imana, muba abana ba shobuja bitume muhama mu rugo iteka, ariko nimwanga kuba abana b'Imana ntabwo muzahama mu rugo iteka. Nuko abibabwira gutyo, bamwe barabyemera abandi ntibabyemeye. Icyo nashakaga ni ukumenya icyo ngicyo cy'uko Imana ivuga umunyabyaha imwitiranya n'imbata, kandi nanone umunyabyaha twabonye ko umuntu iyo akivuka akiri uruhinja, ikintu gituma arenga status y'ibyaha ya manke ya control, yo kubura control, ari uko akura. Niyo mpamvu byari umwana yibogeraga, ariko uko umuha ibyo kurya agakura, agakomera, ingingo ze zigakomera, noneho ejo bundi yashika no kuri toilette akabivuga, ubundi akarira. Ejo yarangiza akaba yarakuze, azi no gukora isuku mu nzu, akaba noneho azi kwijyana muri dushe. Ibyo rero ni sinye za maturite kuriya tuzibona mu mubiri, niko no mu mwuka umuntu akura. Niyo mpamvu ibyanditswe bivuga ngo natwe turakura tukagera ku gihagararo cya Kristo, tukagera muri sanctification byuzuye. Ariko ibyo bikazanwa n'iki? Nuko wa muntu w'imbere yariye yakuze, nkuko n'uyu muntu w'inyuma akuzwa nuko yariye, akagaburirwa, akavurwa, agatunganywa rwose, nibwo nawe ashobora gukura. Rero iyo usomye no mu Bagalatiya umurongo wa n'igice cya 4 umurongo wa 1 kugeza kwa 3, naho haravuga ngo ariko ndavuga yuko umuragwa iyo akiri umwana atagira icyo atandukaniraho n'imbata, nubwo yaba ari nyiri ibintu byose, ngo ahubwo ategekwa n'abamurera n'ibisonga kugeza igihe cyategetswe na se. So murimo murabyumva, umuragwa nuko yaba ari we muragwa nyine, ari umwana uzaragwa, ariko iyo akiri umwana ntabwo atandukanira n'imbata. Sinzira ari gituma abantu bakunda kuguma ku rwego rw'ubwana, kuko ikibi cyo kuba umwana kimwe cya mbere, ntabwo ushobora kuragwa ibyo wasezeranyijwe. Amasezerano yawe yose aguma pendinga, ayo dufite mu mwami Yesu Kristo n'ayawe particulier, n'ayawe ku giti cyawe aguma ahagaze, ntashobora kukugeraho kuko uracyari umwana. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, uko uhama mu bwana bisobanura yuko iyo urengeje igihe wakabaye uriho, ni ukuvuga ngo njyewe ndamutse maze imyaka 5 nkaba nyakitinga nk'umwana w'umwaka umwe, itiminizi namaze kwinjira mu rwego rw'abaki bw'aba anormo, bw'abana batuzuye, bw'abana bafite ibibazo, mba namaze kwinjira mu ngwingire. So ni ukuvuga ngo iyo wageze mu ngwingire rero deja urimo urenda kuva mu rugo, kubera yuko wamaze guhera mu bubata, kuko wanze kurya kunywa amata adafunguye y'umwuka, kurya umutsima w'ubugingo. Rero bituma umuntu aba katofu ku bugingo bw'iteka, kandi bitari bikwiriye. Kubera iki? Kuko ibyanditswe igihe cyose biratubwira ngo unesha niwe nzagirira gutya, niwe nzaha kurya ku giti cy'ubugingo, niwe ngo nimutagwa isari muzasarura. So ntabwo ari ibintu byo guhagarara. Niyo mpamvu Paul yabwiye Timote atuzirikana ibyo nkubwiye, amuha ingero z'abatlete avuga ati usiganwa, ati ntabwo ajya ahembwa atasiganwe ngo agere kuri aho ateganyirizwa, kandi nk'uko bikwiriye. Akongera akamubwira ati rero ati nanjye, ati niba uri umuteramakofe, ati nanjye, ati mbameze nk'umuteramakofe, atari ko iyo ntera simpusha. Noneho nawe akanavuga ati kandi nubwo nange ndimo mabwirizwa, ati nange ndimo ndamarana, ndasiganwa, ndirukanka kugira ngo ndebe ko nasingira ibyo Kristo yansingiririye. So ibyo ngibi bintu byose bikaba bitwereka yuko urugendo rw'ubukristo, uru rugendo rwo kuba abana b'Imana, ntabwo ari ibintu bihagarariraho ngo twakiriye agakiza maze imyaka 40 ingahe. Tugomba kurya ijambo ry'Imana, tugomba kurya umutsima w'ubugingo, tugomba kugaburira wa muntu w'imbere, kuko ibyanditswe biravuga ngo naho uyu muntu wacu w'inyuma yasaza, ngo ariko uw'imbere aba renewed, arakura, aba mushya buri munsi. Ariko ikimugira mushya nta kindi, ni ibirya by'ijambo ry'Imana, ariryo tabaza ry'ibirenge bye rimugendesha, rimujyana aho ibyiringiro bye biri, aho amasezerano yari mu mwuka mu ijuru. Ni umugenzi ujya mu ijuru buri munsi, kandi nyamara inzira acamo ikiyimurikira ni ijambo ry'Imana, ndetse n'ijambo ry'Imana rimujyana. Guhinduka kwe arushaho gusa na Kristo, agana hahandi aho atunganyirizwa rwose kugira ngo agere ku gihagararo cya Kristo. Ni ijambo ry'Imana rimushepinga uko bukeye uko bwije. Hanyuma hari umurongo umwe nshaka gusoma uri muri Amosi
muri Amos turasoma chapitre ya Amos chapitre 8 igice cy'umunani umurongo wa 11 tugeze kwa 14. Urebe rero abantu iyo banze gukurikira ijambo ry'Imana ikimana ibibabwiraho. Amos igice cya 8 guhera ku murongo wa 11 haravuga ngo dore iminsi izaza ni kuwiteka Imana ivuga, nzateza inzara mu gihugu, ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari yo kumva amagambo y'Uwiteka. Kandi bazajarajara bava ku nyanja imwe bajya ku yindi, bazava ikasikazi bajya iburasirazuba, bazakubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Uwiteka be kuribona. Uwo munsi inkumi nziza n'abasore bazicwa n'inyota. Abarahira icyaha cy'i Samariya bati ndahiye Imana yawe dawe niwe, kandi bati ndahiye umuhango w'i Berisheba uhoraho, nabo bazagwa kandi ntabwo bazongera kubyuka. Aho Imana aba bantu irimo ivuga urabyumva, abo barahira ibigirwamana by'i Berisheba, abo barahira imihango y'i Beteli, bari abantu bose bavuye mu buntu bw'Imana, bari yatribu y'amajyaruguru ya yindi yari yaranze kuramya Uwiteka Imana Nyiringabo, aho yashyize igicaniro cyayo, aho yavuze bazajya bayambariza, ahubwo bakaba bari bariremeye imana zo mu tununga nk'uko ibyanditswe bivuga, sinjye kubisubiramo. Hanyuma barangije ni ukuvuga ngo Imana yabahaye umucyo w'ijambo ryayo, bawutera umugongo, barawihorera ntibawukurikira. Nk'uko uyu munsi twese dutunze za Bibiliya, twese aba basirimu bo bazifite mu matelefone yabo bagendana, ariko ntawe ushaka kuyisoma n'umwe. Abantu bari aho arashaka gusoma akarongo kamwe ari buceho umurongo, ntawe ufata umwanya ngo asome arangize chapitre. Abo bantu ni abantu bize za kaminuza, basanzwe bazi gusoma ibitabo, akiga ibitabo bingahe ku mugoroba, afite ikizama akiga ibitabo 5, ariko igitabo kimwe ari cyafite ubuzima bwe bwose cya page 700 na zingahe cyaramunaniye kugira ngo abisome abyumve, kandi agashaka ngo Imana izamusobanurire. Yashingira kuki kugira ngo imusobanurire? Aha rero n'aba bantu nabo niko bari bameze. Imana yavuga iti okay sawa, ubwo rero mwanze kubyumva, noneho muzagira inzara, muzashakisha aho abantu bamuvinga bava ahantu hamwe ashaka kumva ukuri akakubura, akajya ahandi akakubura, amatwi yakumva donc les escrocs partout barimo bamuyobya buri munsi. Iyo myuka iyobya ikabira hari kuko abantu banze kumva ukuri mu gihe gikwiriye kugira ngo bagukurikire. Rero niko ibihe byacu bizatumerera natwe nitwanga gukurikira ukuri, kuko ubuhanuzi bwo niko buvuga. Iyo twanze gukurikira ukuri hakiri kare, iyo twanze gusoma ijambo ry'Imana igihe tukirifite, tuganga kurisobanukirwa no kurikurikira igihe gihari, hari igihe rero Imana izafunga iyo opportunité. Reka mvugeho iyo urebye nk'igihe cy'Ishiro, igihe cya Eli, icyo gihe Imana kubera yuko bari baratangiye nabo baratangiye izo ngeso zo kutumvira Imana, baguma batera Imana umugongo, byageze aho Imana ibakuraho uko kuri barindwa guhishurirwa. Bibiliya iravuga ngo amaso ya Eli yarebaga ibikezi ntahishurirwa ryari rigihari, ngo ndetse ngo ijambo ryari ingume muri icyo gihe cye. Noneho byamuteraga yuko atajyaga ntiyahishurirwaga na Hana igihe yinjiye mu rusengero ari mu mwuka, arimo asengana agahinda, ngo umugabo yamugezeho ubutambyi ari we Eli, ngo aramubwira ngo wa mugore ngo uzagezaho isindwa ryawe. Tekereza nawe umuntu utamenyaga gutandukanya umuntu wasinze n'umuntu uri mu mwuka, cyangwa n'umuntu wuzuye agahinda, ntamenye ko batandukanye. Urumva status irwego bari bagezeho urukundo rwari rumeze. Wareba nanone igihe cya Sawuli igihe yajyaga guhanuza wa mupfumukazi wa Endori, nabwo ibyanditswe biravuga ngo Imana yari yaracecetse, byabaterafimu byabiyerekwa rya umuhanuzi Imana irinumira pe iraceceka, hanyuma asigara yirukanka mu bapfumu rero hirya no hino, ari naho yaje kugwa iherezo rye ryabaye. Wareba nanone iyo usomye mu butumwa bwiza
iyo usomye ubuhanuzi nko kuva ku gihe cya Malaki ukageza ku gihe igihe Yohana Umubatiza yazaga, icyo gihe hatambutse imyaka 400 Imana yaricecekeye bucece, yarabaretse baba nk'uko babaye uko ariko kose. ariko rero hadutse bagize ibibazo byo gutotezwa, ari byo bihe tubona muri biriya livres apocryphes igihe cy'abamakabe, batotezwa n'abariya bami babagira iki, bameze nabi, bihangira uko basenga uko ariko kose. ari byo Yesu biriya yaje gusanga, agasanga imitwe y'abafarisayo n'abasadukayo, kuko biriya urabizi ntabwo byari mu mategeko ya Mose. biriya ni ibintu byose bihangiye nyuma kubera ubuyobe bari baragiyemo, kubera kwanga gukurikira ukuri. none ibyanditswe bikaba bitubwira biti nzabateza inzara n'inyota, bitari iby'ibyo kurya n'ibyo kunywa, muzirukanka hirya no hino mujarajana mushaka ijambo ry'Imana ntimuzaribona. rero ni ukuvuga ngo igihe turibonye, reka rwose turikurikire, turisome. umuntu wese aho ari mu rugo afate Bibiliya ye. ujye kubona ukabona abantu ngo bibakorera isoni gutwara Bibiliya. hari igihe njya nicara nko mu modoka ndimo nsoma, ukabona umuntu araje ngo suri pasiteri, kuko bazi ko ngo umuntu yasoma Bibiliya ngo agomba kuba ari pasiteri, kandi nyamara umuntu wese agomba gusoma Bibiliya. ni igitabo umuntu wese agomba gusoma akamenya ibirimo. So rero niyo exhortation ndimo ntanga mvuga nti nyamuneka reka twihatire cyane gusoma ijambo ry'Imana, kurya ijambo ry'Imana. wa muntu wawe w'imbere, uwo nguwo uzabona ubugingo, uwo uzabaho iteka ryose, umenye yuko hari umunsi azahagarara imbere y'Imana. rero nta kindi kintu azahagararana, nta kindi azahagararaho, nta kindi azapresenta keretse pratique y'ijambo ry'Imana azaba yarakoze. nimwibuke Yesu yarimo avuga, akavuga ati mwibikire ubutunzi bwanyu aho ingese, aho abajura, aho inyenzi zitagera. So ubwo butunzi, iyo transfer Western Union yigeza aho ame yawe izajya niyihe? nuko uri bumenye gupratika iby'ijambo ry'Imana rivuga uyu munsi, ukabikorera inaha, bikaba valide mu mwuka, ku buryo rero ubugingo bwawe busigara aribwo bufite iyo marke. kubera ko Yesu yarimo avuga tuvuge nk'ibirebana n'imyambaro, abwira nk'itoro rya Laodikiya, arabwira ati wowe uzi ko wambaye, uzi ko ufite imyenda kuko wujuje garderobe, uzi ko ufite amavuta, usize, uzi ko ukize, atari kuri umukene, uri umutindi wo kubabarirwa ndetse wambaye ubusa. ati wakabaye unguraho amavuta ukareba, kagusiga ku maso ukareba, wakabaye unguraho imyambaro ukambara, ati wakabaye unguraho ubukire nyabukire ukabugira. kubera ko ibingibi dufite inaha ni ibintu by'umubiri kandi buri bushirane n'umubiri. iyo ugiye gushyingurwa rusororo, uwo ari we wese bagupimira 2 metres carrés, uwo ari we wese, wawe ufite ibikingi bingana bite, uko nguko niko bigenda. amafaranga yawe mu myenda yawe bakoramo na yarasigayemo bakayakuramo, bakagushyingura ntayo ujyanye, ntawe uramanukanamo n'imodoka ye nziza ngo bamujyaneyo. byose bisigara inaha, ari amazu n'ibintu byose wakoze byose bisigara inaha. umunyabwenge rero nushobora kubyambukana byambukana gute? ibyanditswe biravuga, ngiye gutanga nk'ingero zimwe na zimwe, aho Bibiliya ivuga ngo imirimo yo gukiranuka y'abera ngo niyo myambaro. bisobanurwa ngo jyewe ninkora inaha imirimo yo gukiranuka, hakurya ubugingo bwanjye buraba bwambaye, ndi bugende ntambaye ubusa. noneho Bibiliya ikavuga rero ubutunzi, ikavuga ngo nguhaye umukene ngo bagurije Imana. so ubwo se urumva uyu munsi aka kanya ninshobora gufasha abakene inaha, ntaba mfite konte yuzuye mu ijuru, kuko nako mfite nka kuriya beneri ibikize cyane, kubera amafaranga yose y'igihugu ari ayayo, yaragurije amabanki, yaragurije abaturage bose, ukabona amazu ya Kigali kubera za hypothèque zose ari izayo, ikaba irazifite ari amazu yose abantu bareba akaba nayayo. so rero nukuvuga ngo nukumenya kuvalida ibyo ufite, ukabikora mu mwuka, ukabiginjiza mu mwuka, ukabikora mu ijambo ry'Imana uko riteganya, kugira ngo ushobore kuzahagarara imbere y'Imana utambaye ubusa, we kuzaba uri umukene, ube uri umutunzi mu mwuka, utungishijwe no kuba waraparatitse ijambo ry'Imana. ariko ibyo ngibyo nta wabimenya, ni wabibwirwa n'iki utarigeze usoma ijambo ry'Imana? uyoborwa n'ubwenge bwawe, ukirya kuri cya giti cyabuzanyijwe, uyoborwa n'ubwenge bwawe aho kuyoborwa n'umwuka.
kandi ibyanditswe byatubwiye ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. None umuntu we aracyayoborwa n'ubwenge bwe, ntabwo ayoborwa n'ijambo. Kandi uwo mwuka ibyanditswe none biravuga ngo amagambo mbabwira ni wo mwuka kandi ni wo bugingo. So nukuvuga ngo ijambo ry'Imana rero nta handi uzakura umwuka w'Imana, ni mu ijambo ry'Imana. Uyoborwa n'ijambo ry'Imana abayoborwa n'umwuka, ariko uyoborwa n'ubwenge bwe aba ari wa wundi uhora arya kuri cya giti cyabuzanyijwe buri munsi, kuko ashakisha ubwenge bwe icyiza n'ikibi, kandi ijambo ry'Imana ryo rikwiye kukwereka icyiza n'ikibi. Rero ndarangije mvuga nti rwose tugaburire uriya muntu w'imbere kugira ngo duhagarare dukomeye, turwane intambara nziza, tunesha igihe cyose. Niyo Paul yabwiye itorero ry'Abefeso, arababwira ngo ubwo mwamaze gukizwa, mwamaze kwakira umwami Yesu, igisigaye ni mwambara intwaro zose z'Imana. Kuzambara nta kundi ni kwa kurya twabonye ko za ntwaro zose ziri mu ijambo, ngo kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, ngo kuko bo turwana atari inyama n'amaraso. Urumva, niho nanone ajya abwira Abakorinto akavuga ngo naho tugenda nk'abantu, waba yishongora cyane kubera uko yari ameze we yarabikurikizaga, akavuga ngo naho tugenda nk'abantu ngo ariko ntiturwana mu buryo bw'abantu, ngo ahubwo intwaro zacu zigira umumaro mu mwuka, ngo gukubita hasi ibihome, ngo dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishyira hejuru kurwanya kumenya Imana, ngo kandi twiteguye guhana ukutumvira kose kubwo kumvira kwacu kuzaba kwasohoye. So iyo confidence yose tuyigira mu mwami Yesu, tukayigira kubwo ijambo ry'Imana, tugahagarara twemye, tukarwana intambara nziza igihe cyose utewe, igihe icyo ari cyo cyose, inkota yawe ukayisplendinga hejuru rwose, ukabushobora gukubita umwanzi urwanyisha ijambo ry'Imana. Yesu nta kundi yanesheje ijambo ry'Imana. Igihe cyose yabwiraga Satani ngo handitswe ngo, akaba kunesha ko kuragaragaye, kuko ariyo nkota urwanisha ku rugamba rwawe. Rero bene data, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ndabahamagarira ngo izo Bibiliya zanyu mwizibika mu bitabo, mwizibika mu masakoshi, ahubwo nimuzibikire mu mutima wanyu, kuko Dawidi yaravuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Rero nizo kubika mu mutima, ntabwo ari zo kubika mu masakoshi. Hanyuma Yesu abaho umugisha. Reka nsenge mbaha akanya gato ko kubaza ibibazo. Reka nsenge nsabe Imana kugira ngo itugirire neza, ikuze ino mbuto y'ijambo ry'Imana twumvise, bidutere courage, bibyaze imbaraga muri twebwe n'ubushake bwinshi kugira ngo dushobore gusoma mu izina rya Yesu. Data, ndasabye mu izina rikomeye ry'umucunguzi wanjye Yesu Kristo, we wemeye yuko ari muri we uduheramo byose, kuko wavuze ngo ubwo utimanye umwana wawe Yesu Kristo guzaba urite kumuduhana n'ibindi byose. Rero uwo Yesu Kristo waduhaye mwami wanjye kandi uduheramo byose, niwo jambo w'Imana, niwo mutsima w'ubugingo, niwo tabaza ry'ibirenge byacu, niwo giti cy'ubugingo, kandi niwe mwuka utanga ubugingo muri twebwe. Hanyuma ukaba wihishura mucunguzi mwiza, wihishurira mu ijambo ryawe, ari ryo aka kanya turimo dusangira n'abavandimwe mu izina ryawe rikomeye. Ndasabye rero Yesu Kristo kugira ngo amaraso yawe ya performance yujuje, yasohoje iby'agakiza, aba ari yaherekeza rino jambo twumvise mu izina rikomeye rya Yesu, kugira ngo akangure imitima yari isinziriye, kugira ngo atere umwete abari bafite intege nkeya, kandi afungure amaso y'abari bahumye mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo bashobore gusoma ijambo ryawe, kandi nibasoma baryumve mu izina ryawe rikomeye. Reka umucyo w'ijambo ryawe ushobore kubamurikira igihe cyose bagiye gusoma, ufashe umwete wose wo gusoma, umwuka wawe amubeho kugira ngo amusobanurire mu izina ryawe rikomeye. Mwami Yesu, ndagushimiye rero kano kanya, ushimiye ku bwa buri umwe wese. Izina ryawe Kristo nirihabwe icyubahiro ibihe bidahinduka, mu izina ryawe rikomeye turizeye, amin. Urakoze cyane. Reka nge ubanza kubaza ikibazo, ariko ndavuga wenda ko gisa n'icyoroshye kuko kiragaruka ku byo twasomye. Aya magambo yo muri Amos asa naho yanteye kwibaza cyane. Ngo dore iminsi izaza niko Uwiteka Imana ivuga, nzateza inzara mu gihugu, ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari iyo kumva amagambo y'Uwiteka. Ijambo ryarushijeho kuntera ubwoba cyane, ni ku murongo wa 12, ngo kandi bazajarajara ngo bava ku nyanja imwe bajya ku yindi, bazava ikasikazi
bajya iburasirazuba, bazikubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Uwiteka be kuribona n'andi magambo akurikiyeho. Iyo ndebye wenda ibiriho muri iki gihe usanga ndimo ndibaza niba iri jambo ritarasohoye, kuko umuntu aravuga ngo ngiye gusengera kwa kanaka, ndati ngiye mu rusengero, ati batubwiye ko hari umuhanuzi ukomeye waje, kandi bakatubwira ati uriya ngiye, umuntu akirukanka akava ku cyumweru kimwe akajya ahandi ku kindi, akajya ahandi ku kindi, akajya ahandi ku kindi, ashakisha mu mibyizi. Sinakubwira ese aho ntago aya magambo yaba yaradusohoreyeho? Reka mbanze ndibanzirize n'irindi ritoya. Urabona iyo usomye ubuhanuzi bwa Yesaya igice cya 6, aho Imana yavugaga igihe Yesaya yari amaze kwemera gutumwa n'Imana, avuga ngo Imana ivuze ngo ninde watugendera, Yesaya akavuga ati ni jyewe ndabyemeye, aba ari jye butuma. Hanyuma Imana yaramubwiye ngo genda unangire imitima ya buriya bwoko, ngo kumva bazumva ariko ntibazasobanukirwa, ngo kwireba bazareba ariko ntibazitegereza. Noneho ayo magambo Yesu rero ajya yongera kuyasubiramo mu butumwa bwiza arimo abwiriza. Hanyuma akavuga mu migani, noneho abigishwa bakavuga bati ariko abantu ntabwo babyumvise, ati bariya bihorere, ati kumva bazumva, akotinga buriya buhanuzi nyine bwa Yesaya. Noneho Yesu yarimo bisobanura rero aravuga ati kuko nyine mu buhanuzi ati kuko navuze bakanga kumva, ati byatumye mbanangira umutima. Kuko navuze bakanga kumva byatumye mbanangira umutima. Rero hari ibihano bikurikira, kuko Imana yavuga tukiziba amatwi, ni n'iryo jambo Bibiliya ikoresha, ivuga tukiziba amatwi. Urabona nk'ubu yenda wowe uri murandeba abandi ntibarimo bandeba, kwiziba amatwi nkashyira nk'intoki mu gutwi nkafungana. Imana yo rero iraza ikagufasha iti nta kibazo, manura intoki zawe, gendaje ngushyiremo ibihato, none ujye ugenda neza. Ubwo udashaka kumva ndaje ngushyiremo ibihato ku buryo utazumva. So nicyo rero cyari cyarabaye kuri bariya abafarisayo, kubera ko Imana yavuze bakanga kumva, bituma rero bihorera ntibumva. Niko rero ubu ngubu nibi kubera kwanga gukurikira ukuri ngo abantu bashakisha ukuri, habwo usanga bashakisha inyungu zabo. Ajya gusenga kuko ashaka ko bamuhanurira ibintu runaka, mbese mu by'ukuri ntabwo agambiriye kujya kubaha Imana, ahubwo agambiriye ku ndonke ze bwite. Noneho kubera kubaho muri ubwo buzima buvanga ibyaha no gukiranuka na Yesu, bivanga buri munsi n'indonke n'ibyaha byose umuntu abivanga, bikazageraho rero uko ukuri kukabura, ukabona umuntu arimuka avaha akagira ngo gukiranuka kugira ngo bimubere byiza nuko ari buhindura idini rimwe akajya mu rindi. Urumva ni mu Gifaransa babyita ngo it's just to jump, ngo ni nko kuva mu isafuriya y'amavuta usimbukira ku ipanu nayo irimo amavuta, bikaba bimeze gutyo. Aho kugira ngo umuntu asimbukire muri Yesu akumva ko kwe gusimbukira ahantu mu bantu runaka, mu ma ekipe runaka, nyamara ukuri akureba. Rero ntabwo sindi buvuge ngo byarabaye byarasohoye, kuko turacyafite ibyiringiro bikomeye byo gutabarwa n'Imana. Turacyafite ibyiringiro niba amatwi yacu ashobora kumva, kuko mu by'ukuri hari igihe turenganya abantu, hari ibibazo muri za churches, hari ibibazo kuko tuba muri churches zacu ntabwo kenshi tujya twigisha ijambo ry'Imana. Turabwiriza gusa. Ministeri dufite dukoresha cyane ni ministeri ya prédication, ntabwo dukoresha ministeri ya enseignement. Ugasanga rero turabwiriza, Imana iraje, nyuma y'ibyo Imana iratabaye, iraje itugiriye neza, bene ibyo ngibyo gusa. Mu by'ukuri ugasanga nta baza z'ijambo ry'Imana, kuko nzi ko uko abantu bahanurirwa bagakunda ubuhanuzi, nzi ko wigishije n'abantu ijambo ry'Imana barikunda. Jewe abantu tujya twigana ijambo ry'Imana bararikunze, baranarisoma kandi baranarize. Nzi ko ibintu byose byasaba kutoza abantu bakaba babimenya. Ahubwo jewe navuga ngo abigisha abandi nyamuneka dukururira abantu kusoma ijambo ry'Imana kugira ngo ubuhanuzi butadusohoraho. Murakoze cyane. Reka rero twakira abantu kuri 34 niba mo turi kumwe ntawe ufite ikibazo, twakira abantu kuri 34 ufite icyo wumva ushaka gusobanuza, ushaka precision wenda ku cyo utabashije gushyikira neza,
n'ikaze rero, hanyuma tukwakire ubaze umukozi w'Imana, nawe ariteguye kugira ngo agusubize. Halo. Halo. Yego. Halo. Twakwakiriye. Halo. Yego, ninde tuvugana? Yesu shimwe. Yesu nahimbazwe. Ni umukecuru tate wa Kabeza n'amagambo mavuga. Ariko ndashaje cyane sinzi gusoma Bibiliya mwabwirwa nabigize. Halo. Yego. Ego, turaje turakubwira mama. Ati ndashaje cyane ntabwo mbasha gusoma, none ubu ngubu ngiye nabigenza gute? Ariko ubu ngubu se birasaba kujya gukora ubushakashatsi. Oya, nta bushakashatsi ukeneye, ariko mu by'ukuri gusa nka kuriya arya mu rugo, mu by'ukuri kuriya yicara akarya, ubundi kunasoma ijambo ry'Imana ntabwo, nubwo umuntu aritangira bisaba kwigomwa. Iyo ugitangira gusoma bwo bisaba kwitanga kabisa, kuko Satani nawe ntabwo abishaka ko turisoma. Ariko rero uko ugenda urisoma noneho umaze kubohoka, Satani se kigukurikirana rirakuryohera pe. Nibyo Dawidi ajya avuga ngo amagambo yawe ariko we uwavuga ko ashaje ntashobora kubona. Ndashaka kubisobanura. Noneho rero mu by'ukuri kuriya n'umuntu ushaje ajya ahamagara umwana ati ngwino unkorere massage ku birenge, yaramubwira ati nsomera disi we, akira nsomera passage ya Jean nsomera. So ariko rero mu by'ukuri iryo yabitse mu mutima we rizamutunga. Hariho n'abigisha benshi bajya babaho, batabona, ariko bakabwira abantu bakabasomera, ugasanga ndetse n'imirongo y'ingenzi bagiye bayifata mu mutwe. Ariko noneho rero muri iki gihe ikoranabuhanga rigenda ryoroshya ibintu. Umuntu ashobora no kugura CD iriho ijambo ry'Imana, uku nguku Bibiliya umuntu akayisoma kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe. Hari amasede ahari yatangiye kuboneka ku buryo ushobora kuvuga uti uyu munsi ndashaka kumva Matayo, bakagusomera kuva ku gice cya mbere kugeza ku cyanyuma imirongo yose. Uyu munsi uti ndijya muri Yohana. Ibyo ngibyo birashoboka. Ari ahantu rero bishoboka, n'ayo masede mwayashaka akabafasha, wenda utiriwe ushaka abagusomera buri munsi. Hari n'ikindi, ayo masede yo yenda usibye ko mu Kinyarwanda sinzi niba hari. Mu Kinyarwanda arahari, yatangiye kuboneka. Noneho n'ikindi, niba ibyigisho biba byigishwa, ibi byigisho urabigura ukabyumva. Twese biranoroshye noneho ubu ngubu. Umwanya munini dusoma Bibiliya, n'amaradiyo yivugabutumwa yaraje. Umuntu abasha kumva ubutumwa bwiza kenshi gashoboka. Rwose Imana yatwegereje ibyadufasha. Radio Umucyo, halo. Muraho neza. Halo. Ndabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Twakwikirije mu izina rya Yesu Kristo. Ndabasuhuza cyane. Yego, ninde tuvugana? Nitwa Sibomana Evariste. Yego, Evariste. Mfunguye radiyo none ahangaha. Ariko numvishaho gatoya umukozi w'Imana yavugagaho. Halo? Turakumva neza. Numvise ijambo yavuzeho. Akomoza nyine muri no minsi abahanuzi bari kuvuga ibitangaza. Yego. Kurusha kubwira abantu ihame ahubwo yavuze uko kubwiriza guhanura kurusha kwigisha. Abantu ntibiga ijambo ry'Imana. Bakarushaho guhanurira abantu ibitangaza. kurusha kubabwira ngo bihane ahubwo bakurikire umusaraba. Yego. Bakabwira abantu ngo Imana ibagiriye neza, ngo Imana ibaye mu iraje irabikoze irabirangije. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo tubanze dushaka ubwami bw'Imana, kuko ibindi byose bizaza ari inyongera. Ahubwo abantu nibamanze bashaka ubwami bw'Imana aho gushaka iby'isi,
noneho nibamara kubona ubwami bw'Imana n'ibindi byose bizaza ari inyongera. ibindi bizaza ari inyongera. Allo ndabumva. Urakoze cyane, ndumva ari inyunganizi waduhaga. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo mbese itaratwimye umwana wayo yaburete kumuduhana n'ibindi byose. Ariko urumva icy'ingenzi ikibanze nuko tuba twabanje kuronka wa mwana wayo. Ntacyo tuzayiburana nituyikurikira. Dushaka ubwami bw'Imana kuko ibindi byose bizaza ari inyongera. N'ibindi bizaza ari inyongera bambi. Imana iguha umugisha Evariste, arakoze cyane n'inyunganizi yatangaga. Narindiho nanjye nibaza gusoma Bibiliya ni ikintu cyiza, ariko usanga bimwe mwanakomeje kugenda muvuga rimwe na rimwe hari igihe usanga ushaka gusoma ngo yemwe abarushye n'abaremerewe ngo nimuze munsange, kubera ko Bibiliya twagiye twigishwa ko ari inyanja, tukigishwa n'andi magambo ajyanye y'uko Bibiliya n'ubundi kuyisobanukirwa atari umuntu uwo ari wese wayisobanukirwa. Ubwo rero tukagenda twifashisha ayo ngayo ahinganye n'ibihe turimo. Niba urwaye kumva hari isomo rivuga ngo gutya na gutya, ukumva ari ryo hari uburyo buhari umuntu yanakwiga hari mu ishuri cyangwa se yakwiga n'ahandi hose bushobora gufasha umuntu kwiga Bibiliya, kuyisoma cyane, kuyisoma ukumva ibyo ari byo, kubera ko hari igihe usoma ugasoma igice cyose kiri kugaruka ku bitambo, weho ntiwumve na gato. Iki kintu sinjyewe ugifite njyenyine, hari n'abandi dusangiye ikibazo nk'iki ngiki. Mwumva mwadufasha iki kugira ngo tujye dusoma Bibiliya twumve turanayinyotewe nk'uko mwakomeje kugenda mubivuga? Sawa, murakoze. Reka icyo kibazo gisa nkaho gikomeyemo gatoya, ariko reka nze ngerageze kugisubiza. Kuvuga ko Bibiliya ngo itasobanuka, ngo ari inyanja ngari, ibyo ni sayings z'abantu, ni imivugire y'abantu, ariko ntabwo ari yo mivugire y'Imana. Imana yo ntabwo yigeze ivuga yuko tuzabisoma tutazabyumva. Oya. So rero ubwo Imana yo izi neza yuko itigeze iduha ijambo ngo tureke kuryumva, yaravuze ngo ibyahishuwe ni ibyacu, ibyahishwe n'ibyo byayo. Rero ikaba yarariduhaye kandi ikatubwira ko ari ryo tabaza ry'ibirenge byacu, ikatubwira ko ari wo mucyo umurikira intambwe zacu, ikatubwira ko ari wo mutsima uzatunga ubugingo bwacu, ikatubwira ko ari wo mwuka mu ijambo ry'Imana, ariho umwuka wera tuzamukura. Ni ukuvuga ngo ibyo twasezeranyijwe byose nta handi bikubiye keretse muri iri jambo. Mbese Imana yadusezeranya ibintu kandi nanone ikabiduhisha. So icyo rero ngewe nkikuyeho, ngewe mu bwenge bwanjye nabanje kugikuraho yuko ijambo ry'Imana ngomba kurisoma nkaryumva. Rero ngewe mu by'ukuri igihe cyose, kuko genda sindi buguhe, reka ne gutanga experience yanjye personnel, reka bariyo ne kuba ariyo ntanga mvuga muri rusange, ariko ngewe nzi ko Bibiliya igihe cyose nagiye njya kuyisoma, nkayifata ngiye gusoma nimugoroba, nkicara mu rugo nzi ko ngiye gusoma, cyangwa mu gitondo nkabwira Imana nti Imana, uko mfungura page ziri jambo ryawe, aba ariko fungura umutima wanjye kugira ngo nshobore kubisobanukirwa. Nta munsi ntabisobanukiwe pe. Rero ntabwo nibaza ko ari ubuntu nagiriwe, mu by'ukuri ntabwo nibaza ko ari ubuntu nagiriwe abandi badafite. Ntabwo ari ko mbitekereza. Reka wenda nanjye ngira kandi nongeraho, ubundi urumva Bibiliya, gusoma ijambo ry'Imana, kujya muri Bibiliya ugasoma, hari igihe abantu wenda basoma gusoma ariko ntibajye mu mwuka w'ijambo ry'Imana. Ni byiza gufata umwanya cyambere, bavuga ko Bibiliya ari cyo gitabo cyonyine umuntu ajya asoma ari kumwe n'umwanditsi wacyanditse. Abandi barandika ibitabo bakabinyanyagiza, bakabigura, bakagenda bagasoma, abandi batakiriho. Ariko Bibiliya yo ni igitabo usoma nyiracyo muri kumwe, mukaba muri kumwe, kandi ashaka kukimenya, kandi agashaka kukimenya. Rero ngo icyambere ni byiza ko nujya gusoma ijambo ry'Imana, banza ujye imbere y'Imana usenge, ubanze usenge, noneho nurangiza gusenga usome. Numara gusoma hari ibyo uzumva, wenda koko hari n'ibyo utazumva, ariko nurangiza wongera usenge. Noneho hari ibyo uzagenda umwuka agenda agusobanurira kandi wari wamaze gusoma, ariko kuko agiye wisunze wa wundi wasenze, hari ibyo uzagenda usobanukirwa nyuma
agenda kwigisha, wumve urahishuriye, wumve uramenye, wumve urahishuriye, wumve uramenye, wumve urahishuriye, wumve uramenye, wumve urahishuriye gutyo. Kandi nanone niba uyu munsi abantu bajya bahamagarana umuntu akabaza disi itangazo numvise ry'akazi, we wari waryumvise, hari ibintu byancitse bimbwire nzajya kwa purayinga, bakamenya kubazanya. Ni kubera iki umuntu yasoma mu ijambo ry'Imana, nasoma ahantu nkaba ntabyumvise, simpamagare ngo Justin mfite ibintu nasomye sinabyumva, aha n'aha n'aha iyi passage nagira ngo uze kumbwira, uze kuhansobanurira. Kuki abantu batajya babibazanya, ariko bazi kubazanya ibindi bintu by'igitaramo kizabera hehe na he n'ibiki n'ibindi bidafite n'umumaro byinshi cyane, n'imyenda yadutse muri Nakumati yose bazi kubibazanya, ariko ntabwo bazi kubazanya ibintu birebana n'ijambo ry'Imana. Icyo nacyo ni ikibazo gikomeye. Ariko nanone reka wenda nse nk'usubiza akantu kamwe, ntekereza ko kakaba yari akibanze kugira ngo abantu bamenye gusoma Bibiliya. Hari context fondamental y'ifatizo ya Bibiliya, noneho hakaba na context isa nkaho iri prophetic, isa nkaho ari ubuhanuzi direct bushobora kumanuka ku muntu mu mwanya runaka mu gihe runaka, bikaba bitagendanye n'ubusobanuro basique bw'urufatiro. Reka mze nk'ubisobanura. Nk'ubu tuvuga urugero, hari muri Yesaya 54 haravuze ngo ishime wangumba we itabyara, ngo kubera ko abana b'inyungwakazi ngo bagiye kuba benshi kurusha ab'umugeni, ngo agura inyegamo yawe, ngo ibyo byanditswe byose murabizi bihavuga mu buryo basique bwa base. Kiriya cyanditswe ntabwo gisobanura umugore utabyara mu mubiri, oya, gisobanura itorero ryari ritaraba revealed, ryari ritarahishurwa, ari ryo nanone bizafata mu kimenyetso bikaba bivuga Sara, ryari itorero ritarahishurwa, ariko noneho ubuhanuzi bukaba buvuga ko itorero rizagaragara, abana bazaba barakijijwe bazaba benshi cyane ku buryo bazagomba kwagura inyegamo bakaba benshi cyane. Ariko ubuhanuzi bikaba bivuga ku itorero, ari ubuhanuzi buvuga itorero uburyo rizahishurwa, rikagira members, rikagira ingingo nyinshi mu itorero, abantu bagize itorero. Ariko noneho ntibibujije yuko noneho rero ushobora kuba ndi mu mwuka wa gihanuzi, muri predication ndimo mbwiriza, Imana ikanyereka umuntu X runaka, Imana ikampa iryo jambo ku buzima bwe bigendanye n'ikibazo afite ako kanya, bikaba bibisobanura, iryo jambo bikarisobanura mu mubiri, bikaba ari ijambo prophetique, bikaba ari ijambo prophetique ry'ubuhanuzi ku buzima bimanutse ako kanya ku mpamvu runaka. Ariko mu buryo buri basique bw'iteka, uramutse urimo wigisha utarimo hanura, rikaba ari uko rizahora risobanura, ari umunyamerika, ari umurusiya, ari uwahehe, warisobanura mu buryo buri basique mu bihe bizakurikira n'ibizabanziriza iteka ryose, rikaba risobanura umugeni. Akaba ari byo rongera nkunda kuvuga ngo uhereye mu itangiriro kugeza muri Apocalypse, ibyanditswe mu buryo buri basique bivuga ku itorero rya Kristo n'umugeni we. Hanyuma rero mu buryo buri prophetique bishobora gukuramo entité bikaba wowe, mu buryo buri prophetique ku gihe runaka. Ariko n'ubundi nanone ibyanditswe bikaba igihe cyose ari twebwe biba iyo turi muri Kristo, ibyavugaga kuri Kristo bituvugaho. Nk'ubu ngubu Imana igatangira ivuga iti dore umugaragu wanjye mpagurukije kandi nizera, nzamuha kuba umutware, nzamuha kuba azubahwa agapfukamirwa n'amahanga. Ikabivuga ivuga kuri Yesu Kristo, ariko ubwo buhanuzi nawe bukaba buri bukujyaho n'uburi muri Kristo, kuko uzubahirirwa, Kristo azubahirirwa muri wowe. Nka kuriya nyine nk'indogobe yari imuhetse yinjira i Yerusalemu, ariyo yagendaga ku myenda bari batanditse ku muhanda, ntabwo Yesu yigeze ayikandagiraho, indogobe yari imuhetse niyo yayigendagaho. Rero ubuhanuzi buvuga kuri Yesu Kristo igihe cyose bavuga no ku itorero, toujours ni ibintu bigendanye gutya, itorero na Kristo biragendanye, kuko iyo namaze kwinjira muri Kristo ubuhanuzi bumuvugaho, aho Imana imwita umwana w'Imana, ingita umwana w'Imana, aho ibyanditswe bimwitibuye, ntangira mbwira ngo mwubakaho nk'amabuye mazima. Urimo urabyumva? So rero ni ibintu rero bigiye cyose bigendana. Iyo wamaze ufata iyo context yo kumenya ko Yesu Kristo ari uvuga mu byanditswe n'itorero, kubisoma birumvikana pe. Hari ikibazo mu bushize mutasubije cy'umuntu yabajije umubabaro w'inyuma duhura nawo, uburwayi ubusanga twababajwe inyuma, ntaho bishobora gutuma wa muntu w'imbere ashobora gucika intege.
imibabaro duhura nayo, umubiri w'inyuma uhura nawo, rimwe na rimwe ugasanga turi mu bitaro, umuntu acitse akaguru, umuntu acitse ntaho bishobora kwangiza n'ubundi wa muntu w'imbere. ariko ibyanditswe byo biravuga ngo Paul hari icyo bivugaho mu ma epitire menshi cyane, reka mvugeho make, aho avuga ngo niduhura n'ibitugerageza ngo niduhura n'ama epreuve atandukanye twe kubona ko ishyano ryaguye. ni Yakobo wabyanditse. Yakobo ushobora kunsomera iyo passage niba wayibonye. Ntabwo nayibonye ariko nayireba. Yakobo no muri 2 Corinthiens je crois. Reka mbe mvuga passage muri abo musibona. Reka turebe ahangaha avuga bene data mwemere ko ari ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe, menye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana, ariko mureke kwihangana gusoza umurimo wako, mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Aho ni muri Yakobo. Yego. Hanyuma ahandi twareba hahirwa umuntu wihanganira imugerageza, ko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Aho hose ni muri Yakobo mu gice cya mbere. Hari namba passage menshi, reka nse nko gusobanura. Hari no mu Bakorino ba kabiri igice cya 4 ku murongo wa 16 kumanuka hasi, aravuga ngo nicyo gituma tudashogora, kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma wa wundi ubabara nyine asaza, umuntu wacu w'imbere we ahora ahinduka mushya uko bukeye, ngo kuko kubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi ko kanya ka none kuyongeranya kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye. Natwe ntitureba kubiboneka, ahubwo tureba kubitaboneka. Ibiboneka ni iby'igihe gito, ariko ibitaboneka ni iby'iteka ryose. Ni nabyo twanasomye nanone mu Baroma hariya mu gice cy'8 aho ibyanditswe byavugaga ngo kuko mu by'ukuri tutakita kubirebana n'iby'umubiri, ahubwo twita kubirebana n'iby'umwuka, tugenda dukurikiza iby'umwuka tudakurikiza iby'umubiri. Rero umubiri wawe wasaza, umubiri wawe wacaka, warangira, ariko icyiza ahubwo ni uko waba ufite ibyiringiro by'uko umuntu wawe w'imbere azabaho iteka ryose. Ngo tunihira muri uyu mubiri, tunihira muri iyi ngando, ngo tunifuza kuyikurwamo. Urumva rero, urumva mu by'ukuri ntabwo kuba iyi ngando yagira ibyago ikagira ibibazo bikatuma bitugusha niho haba hari ikibazo, ahubwo byaba ari ikibazo gikomeye cyane. Niho haba hari ikibazo, kuko umuntu wacu w'imbere akwiye kuguma ari ahagaze muri izo situation zikomeye, kuko we ntabwo byo ngibyo bimukoraho. Mu by'ukuri ibintu bikora ku mubiri ntabwo bimukoraho we. Ni uyu muntu wanjye w'inyuma yishwe n'inzara, uw'imbere arya umutsima w'ubugingo, ni ijambo ry'Imana. Yabuze imyambaro yambara, uw'imbere yambara imirimo yo gukiranuka yabera. Nabuze inzu nturamo, mu by'ukuri uw'imbere ntaba mu nzu zubatswe n'abana b'abantu. So rero umuntu w'imbere akwiye gukomera, ariko kandi none twibuke yuko igituma umuntu w'inyuma agira trials, agira intambara, kenshi zituruka hehe? Mbere na mbere Imana yonyine ishobora kushepinga umuntu wawe w'imbere ikoresheje uw'inyuma. Kubera iki? Kubera iyo ibyanditswe bivuga ngo yenda dufate urugero rwo muri Yohana, mu butumwa bwiza bwa Yohana nk'igice cya 15, aho Yesu avuga ngo niwe muzabibu w'ukuri, twe tukaba amashami. Ngo rero ngo ishami ryose ritera imbuto ararica rikavaho, ariko iryera imbuto ngo aryanganyaho amahage kugira ngo ryere imbuto nanone kurushaho. Reka wenda nkihuze na kiriya cyanditswe kivuga ngo inzira abaca mu nzira ntoya ifunganye nibo bagana mu bugingo, abaca mu nzira ngari nibo benshi kandi bagana mu nzira yo kurimbuka. So rero hari ukuntu mu by'ukuri reka nkoreshe langage vulgaire, imvugo vulgaire, sinzi ukuntu nabivuga, sinzi ukuntu mbiri bisobanure. Imvugo nyandagazi n'imvugo isanzwe. Urabona kwanganyaho amahage bisobanura ni nko gusharira, ni nko gusharira urutoki. Urabona nko gukorera urutoki, cyangwa abantu bakora pruning mu ndabo mu rutoki bavuga byita gushangurura. Ukaca ibibabi, ibikoma,
ibikoma, ibishara, ukatema ukabitunganya neza, cyangwa mu ndabo ugaca ibishami nabyo kugira ngo ukagakata kugira ngo gakunde gakuza amashami neza. Ni ukuvuga ngo ibyo ni ibintu dusanzwe dukora ku byaremwe, ku bihingwa byacu. Nibyo rero na Yesu yafasheho urugero, aravuga ngo ishami ryose ryo muri ryo ryari imbuto ndarikorera kugira ngo nkarikuraho amahage, ibintu bituma ritera neza. Rero mu by'ukuri ushobora kuba Imana ivuga mu mbuto z'umwuka wera harimo nk'urubuto rwo kwihangana, ariko muri wowe ukaba utazi kwihangana. Kandi Imana iyo yigisha kwihangana ntabwo ari nk'abarimu bajya kwandika ku kibaho ngo bandike ngo kwihangana ngo definition yabyo ngo niyi ngo harimo umuntu abibroke mu mutwe, reka da, ahubwo gucisha muri situation izatuma wiga kwihangana. Rero urumva iyo uciye muri situation uyigeramo ukabanza ukavuza induru, ugatabaza bene wanyu, ugasenga yose bikanga, byageraho rero noneho kwiga, ugatangira kwiga, ugatuza, kwa kwihangana kukirema muri wowe, kukaba part of you. So urumva rero Imana uburyo yigishamo abantu ntabwo ari kimwe. Rero ishobora yo yonyine kugucisha no muri situation iri tafu, ari Imana ibihagazemo, nta shitani irimo, ukayirukana shitani ntigende. Urumva ntiwakwirukana Imana mu izina rya Yesu ngo Imana yo imuvinge, ntibishoboka. So kenshi rero hari ukuntu natwe tuba tutameze neza bigatuma Imana idushepinga kugira ngo dutunganye rwose. Ariko nanone tunibuke yuko hari na devil himself, na Satani idutera buri munsi ishaka kuduhinyuza. Rero iyo ngiye ariko nibura yari shitani yateye, dushobora kuyirukana mu izina rya Yesu. Ariko iyo ari Imana yo ntabwo tuzayirukana mu izina rya Yesu. So niyo mpamvu iby'Imana ari byo gutungana kwacu ariko tukwiye kwitaho cyane. Kandi ibyo wenda wabibonera na passage Imana ibwira Yeremiya ku gice cya 18 ngo najye mu nzu y'umubumbyi ngo ajye kureba uko akora ikibumbano cye. None Imana ikamubwira iti kuriya niko nzagenza inzu ya Isirayeli. Yari yabikoze gute? Yagiye kureba abona umubumbyi aryazavanye ibumba mu gishanga, araje araryanitse, rivuyemo amazi, bararikatakase kugira ngo bazarikoremo ikibumbano nk'uko nyiri umubumbyi ashaka. Bibiliya iravuga ngo nous sommes les vases d'honneur, turi ngo mu nzu y'inyumba haba ibikoresho byinshi ariko umuntu ashaka kuba igikoresho cy'umumaro. Rero turi ibikoresho by'umumaro mu ntoki z'Imana. Kandi nanone ikavuga ngo twebwe turi ibibumbano byayo. Rero ikwijya kugushaka iba yaragiye ikakuriyo mu isi, ariko igereranya nk'igishanga, ikagukura mu isi mu bandi basore barimo babyina ndomboro ya soro yo yose, ikagukurayo ikakuzana ukatikajyaho ikashongonoka bizi by'igishanga bivamo imico yo mu isi, bivamo ikongera ikajya gutoragura ikuramo za kamere barondora bagira gute, ijambo ry'Imana ari kurondora bikazagira Imana ikabaho ifinyanga rwose ikuramo n'utuntu tw'imbere, irondora mu nzozi mu mayerekwa n'ijambo ry'Imana ry'indani mu masengesho he na he. Urumva ishaka gutunganya. Noneho hazashira iminsi abantu bakavuga bati Clemence ashobora kuzavamo umuvugabutumwa. Tuva unakavuga ati yo azavamo umwigisha. Tuva no kuvuga ngo umuntu atangiye kubona ko mfite forme, atangiye kubona forme yanjye, hamwicaho ukabona umubumbyi ukavuga uti ese burya arimo arabumba ivaze, ese burya arimo arabumba itasi. Watangiye kubona forme, ariko nanone bikaba bitararangira. Nibyo twize ubushize ati nabo bazagomba kimwe cya kangahe, kimwe cya kabiri kizaba cyasigaye, ati nacyo nzagicisha mu muriro. Rero umubumbyi nawe acisha ikibumbano cye mu muriro kugira ngo kive muri status y'icyondo kijye muri status y'ibumba rihiye, kuko ibumba rihiye ntirimeneka, ariko icyondo kimeneka ubusa. Ni nko kuyigiciyeho kirameneka n'izuba rikivaho rirasandara. Tuva ariko umubumbyi akabazi amasaha kimaramo, ntikimaramo igihe kirenze ngo kidasandara, ntikimaramo n'iminsi n'igihe gito kugira ngo kidapfuba. So rero uwo ni umurimo w'Imana ikora muri twe kugira ngo tugire ibibumbano bizima, ibikoresho by'umumaro by'icyubahiro ishobora gukorera mu murimo wayo. Ndatekereza ko twasoreza ahangaha, kandi turashimira abakurikiranye iki kiganiro cy'uno munsi ndetse n'abahamagaye by'umwihariko, ariko kandi turashimira n'umukozi w'Imana Ingabire